Ko numva inzara inyishe, noneho ndabigenza ntera? Gusa noneho ndarya iki, ko nta kintu mfite muri ino nzu usibye amazi yonyine? Ariko oya, ibi nabyo uyu munsi ninde noneho ndi bukure ibyinyo se, ko binyobeye pe, mpfuye bya danger? Mana we, ndahera he, ndahera he? Ariko ntabwo biri buvemo. Uwampa basi byibuze nkabona iby'iri joro ryo nditsinze, nkabona ndariye. Ubundi ndabona bikomeye pe, ariko ndabizi neza ntabwo njye nabyara ngo mbwirirwe gute, ariko n'ubwenge mfite n'umutwe mfite ukumva. Angel. Se ko nciyeho numva wumiwe, byagenze? Ahubwo se man, ngo bimeze bite? Meze neza, ariko ndi kumva ibintu byakurenze. Man, ujye ubireka, ibibazo ni byose, umuntu aba asonje. Byagenze ute se? Man, inzara iranyishe man, muri byondo yamaye préavis, ubusoko kurabona ndi bugende. Si umuntu nawe koko n'ubwenge ufite. Ibi nasi. Wabuze umucuruzi, nta nimero y'umucuruzi ufite? Ndayifite. Kangewe mubwire ukuntu bigiye kugenda rero. Kangira inama rero. Ugiye kumuhamagara, umubwire yuko nyine hari boro ubonye, uri kumva? Uhita umubwira ati ngo nyohereza n'20,000 ngo nyigure, kandi ndi kubona bose bari kuyirwanira. Ese wumva ako kantu? Uyu munsi ndarya, reka nze muhamagare. Muhamagara vuba vuba. Allo, allo? Allo? Gafaranga, umeze ute se man? Meze neza, nta birenze nyine, gusa ariko nari mfite akabazo nyine tu, ntari gusa nakuboneye boro, sinzi nimba washyizwe, irafatika bya danger. Man. Wowe hita ushyira amafaranga kuri telefone 20,000, mpite nyirasa ndende ndayikuzanye, kandi ndabizi urabikunda cyane. Gusa iyo mari ni ubwoko kira? Ni amafi, bari kuyarwanira byatari, kandi ndahita nyakuzanira. Narayabuze mana nyagasani, urankoreye rwose, niwe muntu wanjye kabisa. Ntariho. Nta kibazo rwose, reka nze nyohereza, ahubwo mbwira nimero kabisa. Yego. 13. Yego. 09. Yaje rwose, yaje, nta kibazo. Sawa rwose, binkurikiranire rwose, nzagura akantu, nta kibazo. Uri umuntu wanjye wowe, ahubwo ni we wanjye. Dusangire ku buzima bwiza bro, niwe wangiriye inama utuma mbona aya mafaranga. Nyir'ibyondo yaranyishe, uzi nyir'ibyondo yataka kunyica, tinya nta cyo kurya gihari. Ariko kamara nkubwire. Nirangiza ko Mbere yo kunywera aya mafaranga ngo tuyamare, ubanze wishyure nyir'ibyondo cyangwa kumene. Umva, mise nyamwohereza ubu, turi kumwe, hasigaye turaje tuyasope. Ariko ko mbona uri igishiti, ariko nkaba mbona ugira ubwenge bwa data, ese wagira ngo nawe uri Bakame, eh? Uvukana na Bakame? Ariko buriya reka nkubwire ikintu: nzi ko umwana w'imfubyi yatanze umusaza kubera imfubyi. Nibyo koko, wagipeti, umva urarenze. Ntabwo ariko turaryamije kiriya kigabo ariko Ariko bakita ngo ki? Ngo cyitwa ngo Gafaranga. Uzi ukuntu kigira amafaranga? Kigira amafaranga, ukuntu kingana, ariko n'ibifaranga kigira bingana. Ariko twamuriye make iyo tumubwira akatwohereza nk'100. Ntabwo turi gukora ejo, nzamutekera umutwe noneho wa danger, wa danger. Njyewe namukura bikamureba. Uzi ko ari byo. Ejo tuzagitekera umutwe, ubundi tujya twigira kwinywera nyine akantu kabi ka danger, hahandi nawe uzi. Ariko buriya reka nkubwire, iyo tunagishyira blacklist. Siko ari byo, wajya kubona ukabona kinzanye hino, uzi ibintu by'itipu n'amagambo ntabikoze, n'ikintu mpamagara kirambuye ariko kimfashe. Cy'igicucu. Le numéro composé n'est pas accessible en ce moment. Veuillez rappeler ultérieurement. The telephone number you've dialed is not available. Please Nta mpaye try nka again nyirimbiri. later. Akanya sibaye kopozera, yampaye nka birankurikirana no, aka kanya mukanoheri sabaye eh? Ahari se hari injurano se? Baramufunze, bigenze bitera? Bambwiye ko atuye muri Murehe. Oya, ntibishoboka, reka njye kureba ikibazo yaba agize. Ntabwo yabinkora. Nta ingaruka buracura. Iki ngiki wavugaga Mukano. Kiraguhitana. Ndarota cyangwa iyi niyo mari wambwiraga se? Gafara rwose, ihangane pe, mbabarire mani. Iyi Byabaye niyo mari wambwiraga? Byabaye ko ndi kumva, ihangane kabisa. Nyine nabuze ko mbikubwira, nabuze ko nkwaka amafaranga, nabonaga byahenze kabisa. Ampaye nka birankurikirana. Imitwe, urambabarira. Mukano, koko reba ibihombo ubuteje. Wafashe wakuye amaboko mu mufuka ugakora koko. Byaba byanze ubu, ntiwasaba amafaranga ku neza ngo umuntu ayaguhe? Wampaye akazi ko ni akazi. Nje nirukanka nzi ngo umuntu bamufunze, kumbe ni ibingibi mwari mwibereyemo. K'ubuzima bwiza. None se tubigenze gute? Mbabarira rwose Gafara, ndakwinginze, basi mpa akazi njye gukora, nzakwishyura. Erega urabivuga nta n'isoni. None se nkurikira yishyuye nyir'ibyondo nyine ubundi? Uzi ko mukina n'amafaranga utazi ukuntu avuna? Amafaranga ugira ni make, wajya uha n'abatindi bakirira. Ntayo gupfa ubusa afite. Ubusa apfuye ubusa. Reka nkubwire rero, amafaranga yanjye ntiyapfa ubusa. Tugende njye kuguha akazi unkorera. Tugende. Ukore, ukore unyishyure. Nzakwishyura mu mezi ntajya. Naragenze ndabona ko vayo vayo, tugende, ntabwo gusa tugende. Yo, banjyanye. Genda baguha akazi, ntuzongere kwiba abantu apu. Ariko se bundi reba nka kiriya gikobwa, buriya cyabona agatunganye, ndagishutse.